Ni wowe mukobwa wa mbere namenye ugwa neza kurusha abandi bose nzi, ndabigushimiye yewe Ariya, wowe Ariya watuma umutima wanjye, nakubonye numva mu mutima wanjye ubuze ikintu. Nagenze henshi disi we, ariko sindabona umwana ufite ubwiza n'ingeso nk'izawe. Wowe Ariya zuba ry'umutima wanjye, nakubonye numva umutima wanjye ubuze ikintu. Ni wowe mukobwa wa mbere namenye ugwa neza kurusha abandi bose nzi, ndabigushimiye yewe Ariya, wowe Ariya bwiza agira inenge, reka nkumenyeshe yuko wanzonze kuva nkikubona. Nagenze henshi disi we, ariko sindabona umwana ufite ubwiza n'ingeso nk'izawe. Nagenze henshi disi we, ariko sindabona umwana ufite ubwiza n'ingeso nk'izawe. Wowe Ariya zuba ry'umutima wanjye, reka nkumenyeshe yuko wanzonze kuva nkikubona. Wowe Ariya zuba ry'umutima wanjye, nakubonye numva umutima wanjye ubuze ikintu. Komeza uwo mutima shenge, n'ururabyo rubengerana, ngwino cyo ngwino. Komeza uwo mutima shenge, n'ururabyo rubengerana, ngwino cyo ngwino. Ni wowe mukobwa wa mbere namenye ugwa neza kurusha abandi bose nzi, ndabigushimiye yewe Ariya, wowe Ariya bwiza utagira inenge, reka nkumenyeshe yuko wanzonze kuva nkikubona. Nagenze henshi disi we, ariko sindabona umwana ufite ubwiza n'ingeso nk'izawe. Komeza uwo mutima shenge, n'ururabyo rubengerana, ngwino cyo ngwino. Komeza uwo mutima shenge, n'ururabyo rubengerana, ngwino cyo ngwino. Iyo nkubonye ugenda mu nzira yewe Ariya, nsanga ubengera n'akazuba ko mu rukerera yewe Ariya, yewe Ariya, yewe Ariya, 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 umva umva yewe Ariya, ndacyagukunda yewe Ariya. Ariya mwana mwiza, umenye ko urukundo mufitiye rutazashira. Yewe Ariya, yewe Ariya, ya umva umva, yewe Ariya, ya umva umva, ndacyagukunda Ariya, yewe Ariya, yewe Ariya. Mwana mwiza, umenye ko urukundo mufitiye.